Nyagasani Yesu na abane namwe. Inkuru nziza Yesu Kristo nkuko yanditswe na Matayo. Yesu yabwiraga abigishwa be ibyihindukira rye agira ati: igihe umwana w'umuntu azaza yuje ikuzo ashagawe n'abamarayika bose, ubwo azicara ku ntebe ye y'ikuzo, ibihugu byose bizakoranyirizwe imbere ye, maze azatandukanye abantu uko umushumba asobanura intama n'ihene. Azashyira intama iburyo bwe n'ihene ibumoso. Nuko rero umwami azabwire abari iburyo bwe ati: nimuze abahawe umugisha na Data, muhabwe ingoma mwateguriye kuva isi kiremwa. Kuko nashonje mukamfungurira, nagize inyota mumpa icyo kunywa, naje ndi umugenzi muranshumbikira, nari mbabaye nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari imbohe muza kundeba. Nuko intungane zizamusubize ziti: nyagasani, twakubonye ryarushonje maze turagufungurira, ufite inyota tuguha icyo kunywa, uri umugenzi turakucumbikira, wambaye ubusa turakwambika, urwaye cyangwa se uri imbohe tuza kukureba. Nuko umwami azabasubiza ati: ndahabwira ukuri, ibyo mwagiriye umwe muri abo bavandimwe banjye baciye bugufi, ni njye mwabaga mubigiriye. Hanyuma azabwire n'ab'imoso ati: nimumve iruhande mwabivume mwe, mujye mu muriro w'iteka wagenewe sekibi n'abamarayika be. Kuko nashonje ntimwamfungurira, nagize inyota ntimwampa icyo kunywa, naje ndi umugenzi ntimwanshumbikira, nari nambaye ubusa ntimwanyambika, nari ndwaye cyangwa ndi imbohe ntimwaza kunsura. Kuko nuko nabo bazamubaze bati: nyagasani, twakubonye ryarushonje cyangwa ufite inyota, uri umugenzi cyangwa wambaye ubusa, urwaye cyangwa uri imbohe, ntitwagufasha. Nuko azabasubiza ati: ndababwira ukuri, ibyo mutagiriye umwe muri abo baciye bugufi, ni njye mutabigiriye. Maze abo bazajye mu bubabare bw'iteka, naho intungane zijye mu bugingo bw'iteka. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bakristo bavandimwe, dusangiye ukwemera Yesu Kristo akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Abana mu ishuri bigeze kudukorera agakino keza karimo inyigisho yadufasha kuri uyu munsi. Bashatse kwerekana ijuru n'umuriro. Mwabyumvise mu isengesho ry'ikoraniro bavuga ati: muri iki gisibo nyagasana dutoze gusobanukirwa n'iby'ijuru n'uko ijuru ribayeho. Bavuga ati: se iby'ijuru nabimenya nte, kandi ngiye nkiri mu isi? Oya, ivanjiri n'ubuzima bw'abatagatifu n'amasakramentu byose nta kindi bidukangurira ubuzima bw'ijuru. Abo bana rero bakoze agakino k'abana ariko keza, berekana ukuntu mu ijuru babayeho n'ukuntu mu muriro babayeho. Bafashe ifunguro ryabo ryo ku ishuri nyine ry'abanyeshuri, kenshi muziko aba ari kawunga n'umuceri, kawunga n'ibishyimbo cyangwa se umuceri n'ibishyimbo. Uwo munsi bafata ikibase cy'umuceri n'ibishyimbo n'ikindi kibase cy'umuceri n'ibishyimbo ku matable anyuranye. Hamwe bahagira mu ijuru, ahandi bahagira mu muriro. Mu ijuru murumva barataka, barategura, bashyiraho igitambaro cyiza n'indabyo, bicaye neza, naho hariya ari mu kavuyo, ari bimeze nabi cyane.
noneho bakoresha byarushe byabe bya byiko binini bakoresha nyine bagaburira abanyeshuri nyine bashyiraho bagabura noneho aho mu ijuru bafite ibyo birushe no mu muriro nabo bafite ibyo birushe noneho mu ijuru uko byagenze bite umwe yarafataga agafata ifunguro akagaburira mugenzi we hakurya nawe akamugaburira babanje gusenga batuje bameze neza naho bari abo muriro buri wese yari kururiraga noneho uko cyarushe cyari kirekire cyane noneho bigakubitana n'icyamugenzi we abo mu ijuru barariye barahaga bararyoherwa bamera byiza cyane naho bariya bakubitana byose bishirira hasi birangira hasi Kristo Yesu akuzwe ndagafete none buri wese nkuko isengesho ryatubwiraga ati se murashaka gukora ijuru cyangwa murashaka gukora umuriro w'iteka aha ko ivanjiri idutoza kutajya kurangamira iby'ijuru tukiri mu rugendo iyo umvise ivanjiri nk'ikaba ati nari shonje urangaburira nari muri gereza uransura nari mbabaye twumvise ivanjiri na gereza zafungwa kuko nta wayijyamo twumvise ivanjiri nta wakena kuko twese buri wese dusangiye ibihari nubwo tudafite peteroli nubwo tudafite zahabu dusangiye ibihari rwose nta wasonza twese buri wese arebye mugenzi we tukamwambika mwese muri garderobe mwese mufite imyenda mumaze ibyumweru bibiri mutambara ndabizi uriya rero ubabaye uriya wambaye ubusa nawe twamwambika ariko twatinze kumva inkuru nziza twatinze kumva ivanjiri Sekibi atubuza kwinjira muri ibyo byishimo by'ijuru ibyo byishimo byo kubaho turangamiye ijuru iki gisibo rero cyongere kitwibutse kuko igisibo nyine ni igihe cyo gushyira ubwenge ku gihe twese tubayeho dute komunote yacu ibayeho ite twe nk'abakristu twitwaye dute korali yacu tubayeho kuko nk'abajya mu ijuru nk'abarangamiye ijuru cyangwa se tubayeho nk'abo bandi twumvise buri wese ashaka kwikururira kandi ntagire icyo yigezaho kuko buri wese yirwanirira dusabe rero abatagatifu babishoboye Felicita na Perpetua badusabire n'umubyeyi Bikira Mariya nawe adushoboze ndakuramutsa Mariya